kanwa ariko naje gusanga agacupa riki cyangwa wari usanzwe uzinywa je gusanga nugura agacupa rikeza wari usanzwe uzinywa wari unyihishamo oya ntabwo yaga nzinywa ariko kubyiga none ureba ku myaka yawe urukiga kunywa inzoga je gusanga inshuti mfite tanye tizo mwabaye muti dore nk'ubu naringize ngo nungutse inshuti none ndebera ingeso uri gutangira kwiga je nasinze. It's your girl, Emima. So today, twasuye TV yitwa Ijwi rya Diaspora, I think. Imbere ya kamera hariho Diaspora nk'ibisanzwe. You know, abamaze gukurikirana video zacu mujya mumwumva nyine. Ntabanyagaragara but today video ashobora kuza kugaragara. So stay tuned for more videos. Je nasinze shoga zanyishe pe inshuti zanjye zose zanyanze nanjye niyahuje inzoga ndagapfusha rukara zanyishe nukuri k'Imana pe ngiye gutaha ngiye kuryama niyongoje njya mu biti njya kwinywera inzoga zanyishe pe inzoga zananiye inzoga z'uyu munsi zo zari danje pe sima bwanshanze pe wowe urinde uri kuza hano iwanjye uri kureba gutyo wowe urinde ahubwo si byaje bite kuva ryari ndi kukumenya none urinde wowe ngo ngwiki Kamariza bro you not serious ni Kamariza cyangwa ndi kurota ni Kamariza bite byawe Kamariza we stop bro since when Kamariza reka ninywere n'ubu kuva ryari nasunywa inzoga ntabwo nywa inzoga mpereza ninywere hanisoni hubwo ufite kuva ryari unywa inzoga aciyemo iminsi 0 ntabwo mbizi daki for real inzoga byanshanze inzoga none ureba ayo macupa yose byanshanze nuko aya ntabwo ari menshi nahereye saa 11 kugeza ubu ngubu saa 6 za nijoro ndi kwinywera nuko subira kumarira iki inywereye nakundi birakumarira iki ibintu uri gukora cyo gusanga nta nshuti mfite mwisi cyo gusanga urayimennye cyo gusanga nta nshuti mfite mwisi niyo mpamvu nitemo kwinywera none nagira none zino izo nshuti uri kugira uri kuba ari izo nshuti zawe none wowe ntabwo wishimye ko usanze ndi kwinywera no mwese igishimishije n'igiki hano wabaye iki reba inzoga uri kunywa none ureba iki kintu cyose kingana gutya kiri muri iyo nda yawe ndetse ubwo byaje ryari kuva ryarunga cyo gusanga nta nshuti mfite mpitamo kwinywera inshuti zabaye inzoga none wowe ko wanze kuza kundeba ugatuma nanjye ninywera inzoga kukureba se kuraba bivuze kunywa inzoga reka ninywere n'ubundi naje gusanga nta nshuti mfite mwisi bro don't face me off urashaka ngo bigende gute mukobwa mwiza ndashaka bigende bite what are you doing shaka ngo bigende bite what are you doing urashaka bigende bite va ku nzoga ahubwo se byaje ryari kutazinywaga inzoga nzize vuba nta nshuti mfite sawa ngo komeza ube inshuti n'inzoga
njye ntabwo nakomeza kuba inshuti nawe. Twamenyanye nanywa inzoga kubera abantu bisi ndagenda nziga nkazinywa How was inshuti zakwigishije kunywa inzoga n'izandi? nkumva isi ni nziza ndi kuzenguruka isi imeze neza. Cyangwa uzi ngo urashimishije? None ikibazo ni ikihe mukobwa mwiza Kamariza? Ikibazo ni wowe. Uri kunywa inzoga. None nkuvire mu buzima kubera nywa inzoga? Yes, ntabwo nagumana inshuti zinywa inzoga. Hano bigende. Impamvu nabagize inshuti nuko utanywaga inzoga. Njye naho nabana n'abantu banywa inzoga. Kumva nshaka kuryama Kamariza njya. Kuryama akaryamira igiti. Reka gutukana Kamariza njyana kuryama cyangwa se nawe usohoka mvire mu nzu njye kwiryamisha njye. Inzu se hano turi mu nzu ubwo? Nicaye mu nzu ndi kuyibona inzu isakaye. Inzu se uri kuyibona he? Inzu isakaye neza. Uko noneho n'ubwenge bwabuze. Reka none nawe igenda ndeka njyenyine. Kandi uraza kumpamagara cyangwa uze kunshaka. Ibi byose nibirangiza inzoga nizimara ko kuvamo. Reka njyenyine ndi kumva ubuzima ari bwiza. Reka. Isi yabaye nziza. Ubuzima bwiza bw'inzoga. Siraryoshye no kore ndakakubura. Ubwo nta niso na. Siraryoshye Kamariza inzoga zaryoheye n'ukuri. Nawe ushaka kunywa? Uziko ntari gukubita mu mutwe bwo kugira ngo nywe. Nawe ushaka kunywa? Nangwa se ndanywe. Sana. None ko inzoga zange zose uri kuzita biragenda gute Kamariza turaza gupfa ubusa n'ukuri. Fubusa ngaho tubupfe niba turi bupfe inzoga. Fubusa n'ukuri. Uziko nta niso ufite. Unashaka ngo bidukoreye. Si ni nziza Kamariza. Nziza woya uri kunywa inzoga. Uko nuzagera kuki? Unashaka nzaki. None usi kuvuga ngo usanzwe uzinywa namenyanye nawe uzinywa. Uri kuziga. Niwe wabiteye njye nazi kuguriye se? Inshuti mbi. Utangiye kunyita inshuti mbi. Noneho najya nawe inshuti mbi. None ko kera ari inshuti nziza ukaba waranyanze. Nta nshuti mfite mu isi mpitamo kwibana njyenyine. Gacupa niko nshuti yanjye ubu ngubu mwino minsi n'ukuri. Gacupa niko nshuti yanjye. Kugira hano ngo birashimije. Hari ikintu na kimwe gishimishije muri Gacupa niko nshuti yanjye Kamariza. Inshuti yawe weya nizimara ko kuvamo n'ubundi urasura gumana ibibazo ufite. Nta bibazo n'ukuri. Kubera ko wasinze nta bibazo wakora. Bibazo ndi kumva ndi kubona isi yose ari nziza. Yambuze n'icyo kukubwira asigaye. Kubera ko Kamariza umeze neza? No, ntabwo meze neza, namera neza ntese. Wabaye iki? Uri kunywa inzoga, uri kwiga kunywa inzoga. Inzoga ni nziza n'ukuri. Nziza zo kuva ryari no kutazinyweye kare kose. Naje kukubwira ko turi inshuti. Agacupa nakanywa ariko naje gusanga agacupa ari keza. Cyangwa wari usanzwe uzinywa? Naje gusanga nugura agacupa ari keza. Wari usanzwe uzinywa unyihishamo? Oya ntabwo najyaga nzinywa. Uri kubyiga none reba ku myaka yawe uri kwiga kunywa inzoga. Naje gusanga inshuti mfite tanyemerera kuba njyenyine. Bitamo kwitiramo agacupa. Ngaho tugende dutahe tugende. Nakuzanye hano se. None nakuzanye hano ngewe. Nzi n'icyakugejeje hano ngo ni igiki? Nafashe imodoka ndaza sinzi hano nayishyize banza bana. Ubwo se ubwo watansinyarira ngo dore inshuti yawe yasindiye harana kumenya n'iyuri. Banza bana yibye ngaho rero tugende sibyo? Tugende Kamariza uri inshuti yanjye. None ngaho genda none nsigare njyenyine. Tugende
Tizo mwabaye muti dore nk'ubu naringize ngo nungutse inshuti none ndebera ingeso uri gutangira kwiga senzi nge byananyobeye ndebera burije ijoro rirabaye nese ubwo ubundi burataha gute uruko ruri bugere mu ruguti bayinowa n'ubundi nta bushuti bwanjye ikeneye nge nawe byarangiye umpamagare cyangwa ubireke ndatashe ngo ariko uragiye rimwe rimwe twigira ibyo tutari byo yo turebe abo muri bo kivuga ufite ubwanjye ndabubonye bwanjye nawe it's okay go